turiho kandi nubwo biri gucika ntago ari na bibi hanyuma ukagenda wumva yuko ugiye kuryama ukagenda wumva ko akazi kawe nako gutwita nako kubyara nako konsa ukumva ko akazi kawe nako kuryama uzajya ugenda uryame mbese ukumva ko niko kazi kawe ariko sinzi nimba mutabibona ko ibintu byahinduye isura ibi imyumvire uyi myumvire ni imyumvire mibi mushobora kuzinjirana mu rugo ukababara ukagira umubabaro ugomba guhindura icyambere ntubone fite icyangwe fite izifresheri zitoto mu mutwe wanjye no mu bwonko bwanjye nameze imvi ibi bintu nimbi kubwira ubyumve fite ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwebwe ndabashuhuje mwebwe abakurikirana abankurikirana kuri mama Charirene muri mu gihugu cy'u Rwanda muri mu bihugu by'abaturanyi muri ahantu hatandukanye hafi ndetse na kure abakunzi b'impuguro ijambo ry'Imana abakunzi banje bankurikirana ibyo guteka mu gikoni isuku y'ahantu hose ndabashuhuje hanyuma ndabakunda cyane kandi muri abantu bagaciro mu buzima bwanjye mugenda muntera kuraje mu buryo bwose no mu mbaraga zose mufite muri makeya ntago ndi ngenyine kubagira nibyo bintera kuraje kandi kuba mumba hafi mungira inama mumbwira ngo ubigenze gutya byose byo mumbwira ngenda mbitega amatwi kandi abangira inama zo kubaka mwese mbatega amatwi ndetse hagira ibyo ngenda mpindura nkagira ibyo ngenda nongeraho nkuko mubimbwira rero umutima wanjye urabishimiye Imana y'amahoro ibahezagire n'ukuri mugubwe neza mu byo mukora mubona Imana ukuboko kw'Imana isumba byose kubane namwe ibyo munyifuriza Imana igi bibakubira ishuro nyinshi kandi urukundo munkunda rwose muhani nabampamagara mukabimbwira muri benshi mukanyandikira mbonereho n'umwanya wo kubwira abantu mutajya mumbona rwose numpamagara ntumbone ntukagire ngo nukukuninira ahubwo nawe waguha kwitaba abantu bampamagara ntiwabishobora ariko njye ari giye nkicara muri telefone nkarari joro nkareba abantu burahari giye nawe nzagwa ku izina ryawe ako ntuzaceka intege zo kumvugisha kunyandikira ntuzaceka intege kuko nanjye ntago ari ngewe uyu munsi hari ikintu nshaka ko tuganira ndashaka kuganira n'abantu bagiye gushaka ndashaka gutanga inama ku bantu bagiye gushakana abantu bagiye kuba umugore n'umugabo nibo bantu ushaka guha inama muri uyu mwanya ntago nifuza ko uzavuga ijambo rivuga ngo iyo mbimenya ahubwo aho kugira ngo uzavuge ngo iyo mbimenya ndashaka ubanze ubitekerezeho mbere y'uko ubikora iri jambo utazavuga ngo iyo mbimenya ntabwo ukwiye kuzavuga ngo iyo mbimenya nari kubigenza gutya iyo mbimenya nari kubanza nkamubaza gutya iyo mbimenya nari kubanza kugenzura ibi iyo mbimenya iyo mbimenya iyo mbimenyo yatangiye kuza mwarabanye mukazana ijambo ry'iyo mbimenya burya urugo ruba rwasenyutse burundu ahubwo iyo mbimenya urabimenye utangira ubitekerezeho mbere y'uko ugenda kuko nta kikwirukaza ahuri nta ukugaburira nimba hari n'ukugaburira zakwihanganire mujye mubanza mubitekerezeho ibintu mugiye gukora nababwiye kwizi ni impuguro n'inama z'abantu bagiye gushaka kuko dufite ibintu twahuye nabyo kubera yuko twahubutse dufite ibintu twahuye nabyo kuko twumvaga ko gushaka aribwo tugiye gukira cyangwa aribwo tugiye kubona ubuzima hari abantu bazi ko ubuhungiro ari ukujya gushaka icyokora ugize urugo rw'umugisha rumwe bibiri yigivuga waba ari umugisha ariko ntago abantu bajya bamenya yuko hari n'igihe babagiye mu ngo zimeze nka jehenomu cyangwa wagira ngo bagiye kuba mwirimbi cyangwa muri morugi rero mubitekerezeho ndabizi neza nubwo ingo zisenyuka ntabwo abantu muzareka gushaka
nubwo ingo zisenyuka ntago abantu muzareka gushaka muzakomeza mushake kuko gushaka ni ngombwa kandi niwumve ko uko byagendekeye runaka ariko nawe bizakugendekera ngo bijye kugutera ubwoba oya ugomba gushaka ariko hari inama ashaka kugira abakobwa bagiye gushaka n'abasore bagiye gushaka ndumva ashaka kubagira inama icya mbere wenda ndahera ku mukobwa nibinaba ngombwa uwo muhungu nawe tuzamukorere icyigisho cye cyo kumuhugura nujya gushaka uri umukobwa hari umuco dufite inaha iwacu ariko uri kugenda ucika kubera ko tugeze mu bihe by'imperuka umuco wo kumva ko umuntu agiye gushaka azatungwa n'umugabo umuco wo kumva yuko umuntu ugiye gushaka abagiye kuba umugore akumva ko umugore ari wa mugore bagomba guharasiyo ari wa mugore bagomba gusigira amafaranga suwo muco hani wacu tugira niwo muco dufite gusigara siyo nitegeko by'umugabo mbese ubundi umugore we akazi ke na akazi ko kubyara ariko biri gucika bitewe n'imisi y'imperuka turiho kandi nubwo biri gucika ntago ari na bibi hanyuma ukagenda wumva yuko ugiye kuryama ukagenda wumva ko akazi kawe nako gutwita nako kubyara nako konsa ukumva ko akazi kawe nako kuryama uzajya ugenda uryame mbese ukumva ko niko kazi kawe ariko sinzi nimba mutabibona ko ibintu byahinduye isura ibi imyumvire uyi myumvire ni imyumvire mibi mushobora kuzinjirana mu rugo ukababara ukagira umubabaro ugomba guhindura icyambere iyi myumvire yuko ugiye gutungwa n'umugabo nkugiriye inama kandi ndashaje ntubone fite icyangwe fite izi fresheri zitoto mu mutwe wanjye no mu bwonko bwanjye nameze imvi ibi bintu nimbi kubwira ubyumve fite inararibonye ry'ibintu nagiye mbona ibyo numvise nibyo nabonye nibyo niboneye ku giti cyanjye mu bintu bizakugirira umumaro uri umukobwa aho kugira ngo ushyire imbaraga mu kwigira neza ushyire imbaraga sinkubujije kwikoraho kuko niyo karagita y'abagore n'abakobwa kwikoraho kwigira mwiza nanjye ushaje maze nikoraho rikaka ntabwo mbikubujije ariko imbaraga zawe n'amafaranga yawe wiyamarira ku cyangwe burya reka nze nkubwire uyu muco ukwiye gucika kuko ni naho agasuzuguro kose gaturuka kandi nimureke mbabwire iyo ugize Imana ugashaka urugo nawe ufite ubushobozi bwawe ku giti cyawe ufite akazi ukora cyangwa ufite n'imipango yo kuba waba umuntu ukora ku buryo ushaka kwiteza imbere ugafatanya n'umugabo wawe ibi bintu nibyo bintu ni ikintu cya mbere gishobora kuzakugirira umumaro ntabwo ari iki cyonyine ndi bukubwire imbaraga ushyiramo ugura amavuta ahenze ugashyiramo imbaraga ugafata imbaraga zawe zose utumushahara wanjye wose ndawugura amavuta ahenze nge nkugiriye inama wagura amavuta ya makeya ashoboka hanyuma ahubwo ugatangira gutekereza ukuntu uzarera abana uzabyara ugatangira gutekereza ukuntu umugabo azagura umufuka w'umuceri nawe ukajya guhaha imboga zo kurisha umuceri niyo nama nkugiriye dore ndi hano kuri kamera witangira gutekereza urukweto ruhenze ngo ubu umuntu w'umukobwa ukorera amafaranga n'imbaraga uba washyizemo utangire utekereze ukuntu ugomba kwambara urukweto ruhenze ukuntu ugomba guhora ujya muri salo buri wa gatandatu ibira bintu n'imibare y'abantu baciriritse mu mutwe awisigeze ibi bintu byataye agaciro urumva utangire utekereze ukuntu ugomba kwambara umwenda uhenze utangire utekereze ukuntu ugiye kubaho mu buzima buhenze kugira ngo uryohe abagabo bakurebe abagabo b'ubu nimba mutabazi rero abasore b'ubu nako abasore b'ubu bakunda abakobwa bafite amafaranga bafite dayimoni ni umudayimoni kubera yuko impamvu mbyita umudayimoni nta muntu wakanga umuntu ufite amafaranga umuntu ufite amafaranga aba ari mwiza ariko nibyo bashyize imbere ntabwo umuntu ajya yibwira ko ushobora gushaka umuntu udafite amafaranga kandi inyuma amafaranga akanayagira kimwe n'uko ushaka umuntu uyafite mwana bana akagenda
urumva hari ibintu re tuba tudakwiye gushyira imbere cyane yego uwo mudaimoni rero abahungu baramufite kugeza ubwo muhungu aza kukurambagiza abizi neza kugiye kumukura mu bukene akakurambagiza aziko nta n'inkwano azabona akakurambagiza abizi neza ko ninzu muzaba mu ntayo akagushyirishamo hanyuma kuri finali kuko aziko bene wanya ari abakire kugira ngo barabakoreye aziko nawe ufite akazi ufite amafaranga yarakunetse arakuneka n'umushahara wawe akawumenya akavuga tuko biri kose abakobwa bishakira abagabo nabona nta kintu ufite ibi byose azabikora nimba rero iki kintu ni ikintu kibi ni ikintu kibi umuntu akagushaka antarukunda gufitiye ahubwo agashaka twa mushahara wawe ugira gute wa mushahara wawe uhembwa noneho nta nubwo nkubwiye ngo uzigirira ubushobozi kugira ngo umuhungu agukunde no ahubwo uzige gutunga ubushobozi ukiri umukobwa kandi uzanabiharanire warabaye umugore ntuzagene ngo ube umugore uryama ibintu byose bishoboka byatuma ubona amafaranga uzabikore uzasibe kugira kubangamira abantu no guhombya abantu kugira ngo we wunguke ariko ahantu hose ubwenge bwawe utangira utekereze gutera imbere no kubaho utangira utekereze kubana uzabyara ibyo kuvuga ngo nzaba mfite umugabo ibi bintu rwose mubikure mu bwonko bwanyu no mu bwenge bwanyu kuko bagabo bubonabo nabo bahanzweho n'izindi mbaraga aragenda akayakwima yafite mu ikofi akayakwima akayakwima ufite uruhinja ukamubwira uti wampaya yamata wowe wagiye gukora nta maboko abiri ufite ugasanga abana baguye muri manka kubera imitekerereze yawe iciriritse yo kuvuga ngo uzashaka umugabo ufite amafaranga cyangwa ngo n'ubu umugore uzaba ufite umugabo aho isi igeze rero nuko bidashoboka sinzi ko ibi bintu mbizi njyenyine hari abantu tubisangiye hari abakobwa byabayeho n'abasore hari n'abagore byabayeho mu ngo zabo urumva aho umugabo afata inzira akagenda adahahiye urugo hanyuma akagenda ntagirire n'impuhwe abana yabyaye hakagenda ugasanga uri kwayurira mu buriri n'abana bari kwayurira hehe mu buriri amafaranga yawe warayaguze iki warayagiye kuyashyirishaho inzara za buri munsi sinkubujije kuzitereka no kuzisiga warayamariye mu bintu bidafite iki bidafite umumaro tangira witekerezeho urumva aho kugira ngo wambare urukweto rw'ibihumbi ijana na makumyabiri divisamo par deux cyangwa par trois nzajya nkoresha n'igifaransa kugira ngo mubyumve gabanyamo gatatu wambare gabanyamo gatatu urumva nushake rega reka nkubwire iyo umuntu atabonya yo kugurihe inka aguri hene nutabona y'inka uzabona y'iki ayihene ese izo nkwe tujya kugura nayo maherena wirirwa urunda ku matwi ugira ngo nuke nuzajya kubigurisha ariko buryo uguze n'urukwavu wakena umwana agatangira kunyunyuza amabere warangiza uti ukahamagara uti nimungurishirize urwo rukwavu izinzara bazibateraho hanyuma ejo mukajya kuzikuraho muranajugunya burundu uri kumva ntago uzajya kugurisha imyenda waguze ngo kuko ihenze ntago uzabigaruza rero ntiwumve ko uri umukobwa wo kwikoraho ntiwumve ko uri umukobwa wo kwigira neza gusa ntiwumve ko uri umukobwa ugomba kwisiga amavuta ahenze ngo kugira ngo ubeho ngo ubone umugabo kurambagiza wapi ugomba gutangira gutekereza ku buzima bwo kwigira ukazaba umukobwa wifite ukazaba umugore wifite aho kugira ngo uze kuba umuzigo w'umugabo hanyuma ariko nawe ahubwo ukaza mwuzuzanya bira bintu biraryoha mu rugo biraryoha ni ibintu byiza uzi umugabo agiye kubaka hakagura amatafari nawe ukagura sima ntagasuzugura kuzanaho ariko uzo umuntu ugucyurira uzo umuntu ugucyurira hakakubwira ati iyi nzu twicayemo hari n'ikinonko cyawe kiriho iyi nzu twicayemo hari n'umufuka wa sima urimo kandi ko kugasanga ntawe ahubwo ukicara ngo tuzagabana iyi mibare y'abagore n'abakobwa mufite ngo muzagabana usibye ko leta yabahagurukiye umuntu akitereka sinzi nimba ari sikove wavuze ngo muzajya kugabana ibirusha n'ibihiko ise si byo koko muzagabana ukicara ukitereka ngo uri umuntu w'umukobwa ngo uzarongorwa ngo ube umugore ngo nitutandukana tuzagabana mugabana iki
muzagabana iki ko kubundi ko nta nisoni mufite nimureke rero mbabwire nta soni mufite uzaba muzaba mugabana iki wamufashije muzagabana usibye ko kari akantu tunakagarutseho ahanga hanaba nguhohoteye nawe ufite byinshi wamukoreye kugira ngo abashe kubaka he nubwo nta mafaranga washoya kiracyo tuzanakivugana he kiracyo tuzanakivugana nubwo nta mafaranga washoye ngo wubake inzu nawe hari ibindi bikorwa wakoze ntango nkugize ko ntacyo ugira ariko ni byiza ko yanzu uzanavuga uti tuzagabana hari na yawe ariho umugabo azaba umufundi hanyuma nawe ube muyede kuri iriya nzu ugire nawe ikintu ukora ube umugore none se umugabo ntashobora kubaka nawe ukaba uri guhahira urugo icyo gihe si iyo nzu ugira ngo mwese ntimamwa yubakanye naho wajya kuvuga uti tugabane ni Imana yagushyigikira kuko izi ko hari imbaraga zawe watanze kandi nawe mugiye no kugabana ntiwagira ipfunwe nubwo ibi bintu bidakwiriye byo kubaka ingo abantu bafite target zo kugabana ubu n'ubuyuko n'ubugegera hanyuma rero tangira utekereze kugushaka kugira ngo iri jambo rivuga ngo iyo mbimenya ritazaboneka mu buzima bwawe indi nama rero ya kabiri nakugira hari igihe mugenda umuntu akumva ko agiye guteta agiye no kudamarara nujye gushaka umugabo nujye gushaka umusore nakurambagiza murabizi ko iyo ari kurambagiza ashobora kukubwira ko agukunda akabivuga nk'ishuro ijana umunsi umwe akabikubwira burya rero kuvuga urukundo biroroshye ariko kurukora nibyo byananiye abantu niyo mpamvu dufite abantu bari kwicwa n'indwara zo mu mutwe kubera ibitekerezo no guhangayika mwagize abantu babivuga ariko ababikora ntago bahari kandi nimureke mbabwire urukundo bararuvuga bakanarukora nk'umuntu aricara ngo ndagukunda kuvugira umuntu se ngo ndagukunda ibyo byonyine bivuze ariko abakobwa baranaryoherwa koko nabagore ndagukunda iyo nkubonye numva napfa arererere uramukunda uramukunda yacikije amashuri nturi gushyira mu imbaraga ngo musubizeyo ngo uramukunda ngo urumva wapfa wapfuye se bakaguhamba ndagukunda iyo mbonye ifoto yawe abasheri nimunkubite ubukecuru bavuga amagambo y'abakecuru ndagukunda iyo mbonye ifoto yawe ntago ndyama ngo sinzire ahubwo urwo rukundo ufite wari ukwiye kurara utekereza ku iterambere rye wari ukwiye kurara utekereza ukuntu yava mu bushomeri akava no mu bukene wari ukwiye gutekereza ukuntu yabaho no urara se utekereza iki urara utekereza ukuntu wamusomagura ukamuhamabizu ukamugira iya minwa utekereza ukuntu mwahura mu gasambana ubwo si urwo ni urukundo reka njye mbabwire uko nazasubira ngo mbe umukobwa ntago njyewe wambeshya ndagukunda mu gitondo ndagukunda saa yine ndagukunda saa tanu inkundo zitagira ibikorwa inkundo mukunda abantu mukabatera inda bakandagara bakaba abagore kandi bari abakobwa izo nkundo zanyu biriya binakubwira hanyuma nawe merci nanjye ndagukunda ugahita ugenda horo ko nanjye ndagukunda uyu munsi ni ntakubona ndapfa ariko rimwe wazabiretse ubundi agapfa di ko buriya rusororo huzuye beshi hayo ubwo bugambo ubwo ni ubugambo umuntu ugukunda hakugira inama y'ukuntu ugomba gutera imbere umuntu ugukunda hakugira inama y'ukuntu ugomba kwiga ukabishuti nikayiwe umuntu ugukunda hakugira inama y'ukuntu ukwiye kwirinda ubusambanyi kandi nta nabugukorera umuntu ugukunda agambirira nimbura umukobwa agambirira kuzakugira mama w'abana ntago rero agambirira kukugira icyohe n'icyomanzi nutama ndapfa ujye mubareka bapfe ujye upfa upfe baguhambe bana abakobwa barashize bavuye mu mashuri mwaruhije ababyeyi banyu mubyeyi akagutangira amafaranga aho kuzana iki
aho kuzana diploma ukazana indahekana ninde suba warazi gutuma si bituruka muri ubwo bugambo bwabo baby baby duhurira ngo ni za ma baby sha baby ariko ni ntabyo nyine umuntu akwita baby ugahita umvura gahinja ukajya ngo wavutse jo kandi ushaje ni duhurira hanga hasha hi uti sheria nasohokanye ukikoraho akakugurira inkoko cyangwa ifi akakubikamo umwana sha gahunda wari ufite zigahagarara zidahagarara se gutwita ariko rabizi wabimbajije bimbaze mbyaye gatano bigahita bihagarara iyo niyo shuti uwo niwe mukunzi umuntu ugukunda agahita ahagarika imishinga yawe umuntu ugukunda ugahita usubika ibikorwa byawe umuntu ugukunda iterambere ryawe rigahagarara umuntu ugukunda akoshya kubikirara akoshya kubeshya iwanyu beshya iwanyu ngo ujye muri repetition kandi ugiye muri utwo duhungu kubeshya iwanyu ngo uratinda ngo wigana ngo n'abahungu bishuti ngo n'abakobwa bishuti zawe kandi uzi ko hari ahantu bagukatanye iyo niyo shuti ufite hari ibintu ukwiye kwitondera buretse uzabureba ni muryamana kabiri uzahita uhinduka umwanda hazagukura amajugunye nk'uko yajugunye isengeri ye yashaje hazakujugunya nk'uko yataye amasogisi ye yapfumutse harakubirenge hazakugira icyamvagara hazahita reba utundi twana utubere tugishinze kuko yawe azahita amera nk'amasogisi ashaje tangira utekereze kwigira tangire utekereze ko umukobwa ufite ubushobozi kandi reka nkubwire umuntu wese uhirimbanira gutera imbere no kubaho hatabikuye mu ngeso mbi hagashaka kubaho kuko Imana yabizi ko tugomba kubaho natwe hari ibyifuzo tuba tugifite urumva hari ibyifuzo tuba tugifite tubwira Imana ngo twanze agasuzuguro k'abagabo birirwa baturebera ngo nibo bakwiye kudutunga nibo bakwiye kudutonga inzajya ndya kuko yampahiye urumva niho gasuzuguro gaturuka kutagira ubushobozi ni ikintu kibi utangira ubiharanire wowe ufite n'amahirwe nk'ubu ngewe hari iterambere ringora kugeraho kubera ko mfite abana batanu bariga nkasohora miliyoni hafi n'igice ku kwezi yo kubitaho kugira ngo bige hayo bategesha hayo barya ku ishuri minerivare urumva kugira ngo nzagire imishinga birakunda Imana impa umugisha igaca no mu nzira zirenze igihumbi urumva ariko hari ibintu ntashobora guhita ngeraho kuko abana ngomba kubitaho ariko wowe uri umwe uracyafite imbaraga nta bindi bintu bigukoso mufite ufite kuba ku buzima kaba umukobwa wihagazeho ukazajya gushaka utagiye gutamikwa nk'ikiyoni nk'icyana cy'ikiyoni ukagenda ahubwo mukunganirana na sheri wawe nimba hari urugo rubaho ruryoshye n'urugo umugabo azi ko umugore hari icyo yinjiza uzi buriya reka nze nkubwire umugabo uri gutera imibare ngo ahembwa ibihumbi wenda magana atanu ibihumbi magana atanu agakubita umubare agareba y'ubukode hakareba minerivare hakareba umuceri ni hahandi uzamubwira uti papa runa isabune yashize nyinyinyinyinyinyinyi ugira ngo se ni umutima muba afite byamurenze kubikontorora byamunaniye ariko uzi atanze minerivare hanyuma nawe ugahita ukora stoke y'ukwezi c'est très bien urukundo c'est bien urukundo ruriyongera nimukavuge ngo amafaranga ntago azana urukundo barabashutse amafaranga hari uruhare agira mu kubaka urugo kimwe nuko iyo mutitonze hari n'urundi ruhare rwo gusenya urugo ariko amafaranga sha ntimukayamenyere nimba hari ikintu cyiza nabonye muri iyi si kiryoha ni ukugira Imana ukagira n'amafaranga namwe rero muyicara ngo amafaranga ntiyubaka urugo birabareba Mana ya Isaka dore ndi kuri kamera njyewe ukomeze unyihera amafaranga urayakinisha amafaranga hatagira uruhare se mu kubaka urugo niko uyu mugabo wirya kimara wisiga kisanga uyu mugore ucana imbabura ari uko umugabo we yatashye
cyangwa agateka ruko umugabo yamuhaya akajya muri saro kube ego ama ariko mwabagabo abagabo buhubahiriza inshingano zo mu ngo zanyu imana ibahe umugisha kandi igihe bazamura mu ntera ndabizi ko muhari muri imfura ndabizi ko muhari wicara ukabibara ukabibara yandi wa mugabo ngo byaramurenza ari mu modoka muri kwasitera ati tuba kinyweraho Yesu we abagabo muhahira ingo zanyu mutunze abagore banyu n'abana imana ibahe umugisha mbatuyeho umugisha naho bamwe mwirwa muzerera nka rohombi mukata mu makaritse y'ikigali muzi kwiboheraho bwa bupantaro kugyango abagore n'abakobwa babareba ariko kazi mutunzwe n'ubufaranga bw'abagore ukiboheraho agapantaro wabona ukambaye kagira ngo ni igishyimbo cy'umushingiriro kandi ngo numushingiriro wizunguriza kugite shase umugabo utunze urugo ukiboheraho agapantaro ibyo yanabishobora maze twanwo kadusokoza ukagenda wirwuzerera uri inzererezi wataye umugore n'abana wabona umutipe ukugurira brushette ugataha ngo uri umugabo hoya pe nibavuga ko muri amagweja wowe uri igweja pe uburi igweja abagabo mwubahwe batunze ingo zabo yego ubitekerezeho hanyuma nujya gushaka ntuzumve ko ugiye kubwirwa za sheri ugiye gukundwa ubundi muri karagita z'abagore na bibirira bivuga ibitegeka abaga bikavuga ngo bagabo mukunda abagore nibyo nagiye nanabibabwira nibyo urukundo nibyo kurya by'umugore ariko ntago uzarubona buri munsi sheri ngo sirumva warubona buri munsi none se wowe mu mutima wawe buri munsi ukora ibyiza tuvugishije ukuri buri ntuzi ko hari n'igihe ubyuka abantu ukababwirana umujinya utanabanze kuko turi mu isi irimo satani turi mu isi tubabaza turi mu isi dukoresha ibyo tutatekereje ikatuvugisha n'ibyo tudashaka ntago urukundo rwa buri munsi uzarubona ariko mu gihe warubuze ntago inkicitse amabere umugabo akubwire nabi cyangwa umuboreho keya wibagirwe n'izo yaguhaye ku buryo uhita utangira procedure yo gutandukana nawe ariko muri abadabagize isha nako bababwiye ko ngo nimusenga ngo muzabone ingo z'umugisha hanyuma se nuruhe rugo rw'umugisha rubura umarayika ku buryo ntakosarizamo bazabashuka ibindi uwo mugore n'umwana mwiza niwe Imana yari yarakubwiye n'uwo mugabo n'umwana mwiza niwe Imana yakubwiye ariko aho mutuye niho hari ubwami bwa Satani ntabwo azatuma muvuga neza buri munsi hari igihe azajya ashyira imbaraga no mu kiganza yende kuguhurushya hari igihe azashyira imbaraga mu kanwa kawe nawe umubwira ijambo utari ukwiriye kujya gute kumubwira ibyo si uguca nk'amabere nubona hari ibyo mutumvikanye nubona yahinduye isura ujye umurwaza nibura wibuka ibyiza yaba yaragukoreye wibuka ukuntu ajya gukunda wibuka ukuntu ajya gutetesha arega reka nkubwire ujye unibuka ukuntu yakurobanuye mu bandi bakobwa uza abakobwa bashaka abagabo hano hanze uzi ko nabonye barabishyizemo n'imbaraga umuntu wese umugabo ahada yembona rero tugiye gusatira cyagihe bibiliya ivuga ngo mbabarira untware mba umugore wawe nkwitirirwe gusa ubundi nzitunga kuko iminsi y'imperuka yarabivuze no kuba yaragutoranyije muri biriya byotsi adara abakobwa b'ibyotsi akagutoranya akakugira umugore ujye mwihanganira wikumva mbese mu majyambere ufite wikumva yuko ugiye guseka n'amarira azazamo wikangwa na za message akwandikira mu gitondo hari igihe azahera mu gitondo akwandikira ibitutsi kandi ntago inkizaba yacitse amabere n'ubuzima amagambo meza gutondekera ubu ngubu akagukurura ukavuga uti umugabo n'uyu ujye ubimenya yuko atazaguma yakubwira hari n'igihe buzajya abwira ataguhamagaye hari n'igihe buzajya abwira atakuvugishije hari n'igihe azajya aza mu buriri ahita aryama muzungu wa yine wikumva ko hari igikuba wijya gushaka wumva ko ibi bintu uzahora ubibona nugende wumva ko ari ibintu by'akazahoraho rero bizatuma uta umurongo uvuga uti ibyo nashakaga ndabibuze ugomba kuzitegura mu rugo guhuriramo n'ibyiza ugahuriramo n'ibibi ibi bintu uzabishyire mu majyambere uzareba agapapuro byandikamo
uvuga uti mu rugo ngiyemo kwa sheri wanjye nkunda gutyo ubishyire mu bwonko bwawe ko ashobora kujya kubonera urukundo rimwe na rimwe akaguha no kurwango ugende ubizi hanyuma ugende uzi neza ko ku nshingano z'urugo ugomba kuzamufasha ugende uzi neza ko umugabo atari we wubaka urugo rwe wenyine umenye ko nawe ugomba kugira gute ugomba kurwubaka nzagenda mbabwira ibintu bitandukanye kubuza abana umugabo w'umumarayika byo nimba hari n'umuhanuzi wabiguhanuriye yarakubeshye kuko ibintu byose bikorwa bibera mu ngo ntago bituruka ku bubi bw'umugore cyangwa ku bubi bw'umugabo hari n'igihe bituruka ku mitego mutegwa nabo hanze kugira ngo murebane nabi mubane nabi uziko hari umukobwa wifata akifata akandikira umugabo kandi ntacyo akamubwira ati waramutse sheri kandi ibyo ngibyo mbihagazeho kumagura abiri akabimwandikira kugira ngo asenye urugo gusa hanyuma nawe rero no kwaguhubuka no kudatekereza no kudakaraga ururimi rwawe karindwi wajya muri telefone y'umugabo waramutse sheri hanyuma gahita umere iki gahita umera amababa kumaguru ntubitekereje ntugiye no muri chat nibura imbere umugore w'umunyabwenge aho kujya ngo uhahamuke ntugiye muri chat nibura ngo ubanze urebe uti mbese uyu mugabo wanjye niwe wayanditse cyangwa n'umukobwa wayimwandikiye cyangwa umugore jya muri chat basanzwe baganira ibiki basanzwe bafitanye communication yihe kuko burya muri chat habo buhamye ushaka kujya muri chat ugahita umenya umubano umuntu afitanye n'undi ushaka kujya muri chat ukavuga uti aba bantu ariko baganira bisanzwe he n'igihe jya muri chat ugasanga harahiye harimo harashye ubonye message imwe uhisusara uti niko uyu nuwahe ufite hene kandi ugasanga umugabo yareba atari ko mana nk'ibi nibiki ugasanga n'umuntu umwandikiye nta gahunda afitanye nawe hanyuma ubushoje se sinaba ntibyaba ari sawa ugomba kwigira ukaba umukobwa ufite ubushobozi tangira ubitekerezeho aho kugira ngo wirundeho amaherena menshi gura make andi uyabiki ugiye kuba umugore kandi ugiye kubyara aho kuvuga ngo nzabyara mfite umugabo iyo terime yavuye kuri pose fata ubuzima bwawe ubugabanyemo gatatu ubuzima bumwe bubu bwo kwiteganyiriza ubundi buzima bubu bwo kwikoraho ubundi buzima bubu bwo kubaho wifata rero ubuzima ngo burangirize ku kintu kimwe kitazagera n'icyo kikumarira nibyo kwikoraho birakenewe kuko nyine umusore nawe yaje kukurambagiza areba ukusa nabyo barabireba ariko wifata ubuzima bwawe bwose divise par di trois gabanyamo gatatu ubuzima bumwe kwiteganyiriza ubundi buzima kwikoraho ubundi buzima kubaho ariko nufata ubuzima bwose ntubugabanyamo gatatu hayo hembwa yose akaba yo kwikoraho uraburi kubara nabi kandi uzabyicuza uvuga uti amafaranga yose nakoreye iyo ngira ubwenge ubu mba ngeze kure Imana rero nibaho umugisha ibi n'utuntu duke nkubwiye ubutaha nzakubwira n'ibindi narindimo kukugira inama y'ibintu by'ingenzi ushobora kuzitegura cyangwa ugateganya hari ikosa abantu bagenda bakora rikomeye ubu dufite abarokore bicarana ijambo ryitwa ngo barasenze ryonyine mw'abantu b'Imana mwe aka kantu naringe ntakavuze nari kuba nkosheje ntago byari kuba byuzuye gusenga ni ibintu bya mbere udashobora no kugira ikintu bigereranya ariko nanone dufite abarokore bahera ngo mu gusenga byonyine aho ngaho urakishe ugomba gusenga ariko nibi ngibi ukabikora aho ngaho ni inama imwe narimbagiriye hanyuma nzabagira n'indi nama y'ukuntu ugomba mbere y'uko ugomba kubana n'umuntu ugomba kumusengera ariko gusenga byonyine ntabwo ugomba gusenga byonyine
ngugende ngo kigare cy'amasengesho gusenga no gukora biragendana gusenga nibikorwa biragendana gusenga n'umwifato biragendana gusenga na discipline biragendana utazicara dore noneho mwahobagijwe n'abahanuzi birirwa babahanurira imana iguhaye umugabo w'umugisha imana iguhaye umugore w'umugisha reka nze mbabwire ubu buhanuzi n'abahanuzi nimushaka mubacikeho Nimushaka dombivugiye hano kuri kamera nimushaka mucike ku buhanuzi n'abahanuzi ugende wimenyanire na nyiri ubuhanuzi ari we Kristo iyi ni imana wiyakira ibimenyetso ikabiguha ni imana usenga muri babiri hari ku iki kigare cy'abahanuzi bazaba atarwana mbidoraho nibereye kuko bagira ubuhanuzi bwo kubeshya kandi ni hafi ya bose kandi bagira n'ubuhanuzi bw'amaranga mutima n'abantu bareba igihagarara cy'umukobwa bakareba n'icyo umusore bageta babahuza ati imana irambwe ngo uyu ni we wawe ariko iby'imana itekereza ntago ari byo dutekereza imana nibaho umugisha kukitwa gusenga nacyo nzakibabwira ubutaha ndagiteganya ndashaka kuzabagira inama gusenga Ese koko iyo umuntu yasenze imana ahabwa marayika marayika ahita imana ijya guhita ijya kumushakira umumarayika w'umugabo cyangwa w'umugore tuzabiganira imana rero nibaho umugisha ndabakunda abakobwa beza izi ni inama n'impuguro naringiriye abakobwa bajya gushaka ni ibintu bibiri narimbabwiye ariko tuzavuga n'ibindi byinshi ukwiye kuzatwara mu majyambere ku kiganiro cy'ubutaha imana ibaho umugisha I love you Hanyuma abatarakora subscribe ni mukore subscribe mukore share mugire na comment kandi mujye mubisangiza nabandi kuko ibi bintu abantu barabikeneye Imana nibaho umugisha